ushobora kwifata wowe ubwawe ugasiga ufunguye gaze nta kintu giteretseho ukicara muri dushe kubera ibiyobyabwenge. Tubyihorera. Ibyo buri gihe ubwira ngo tubyihorere. Reka nabyo. Buri gihe iyo umbwiye ngo turenzeho nibyo biguha impamvu yo gutuma wongera kubikora, aho kugira ngo turenzeho twabiganira bikarangira. Basi mbaye umbwira impamvu ikibazo gikemuke, please. Sibyo? Fashisha twabiri gukora ibintu bitatu personal. Mfata nk'umukozi, mfata nk'umuntu wo ku muhanda, mfata nk'iki ku buryo utambwira ikibazo ufite. Come on, uretse gukorera ibintu.
Ibigira ibintu birebire nakubwiye ko ari ibintu by'ubuzima bwanjye. Ibintu birebire Bita ko twabireka. no way. Gatanu ushobora kuzasanga wapfuye kubera ko nawe ubwawe ntabwo ubasha kuyitaho. Impamvu ndi hamwe kugira ngo mwiteho. So please tell me, nawe ubwo ukeneye guhinduka, guhindura ubuzima. Reba nk'ubu ubuzima tubayemo, mvunika njyenyine kandi twagombye gufatanya n'umugore wanjye. Please basi mbwira, sibyo? Ariko sinzi impamvu ukomeza ubihereza umwanya cyane kandi numva bitari ngombwa ko mbikubwira. Niyo mpamvu se ituma njyewe ubwanjye nabiha umwanya. Mbaye nabiha umwanya ntabwo naba ngukunda. Impamvu mbiha umwanya ni uko ngukunda. So basi nzi icyo tuvugana. Kunkunda ndabizi kunkunda kandi nyine ndagukunda. Yes, urukundo rurimo akababaro, agahinda, nta kintu rumaze. So ntekereza ko watangiye ikintu gikomeye mu buzima bwawe n'abandi muntu wakibwira. Kuko ndi papa, ndi mama, nkuko nawe uri papa ukaba na mama. Kandi ntekereza ko ababyeyi tubafata nk'ikintu gikomeye. Nuko ushobora kugira ikibazo n'umubwira. Impamvu uri kumenya gutera agahinda no kubihereza umwanya cyane. Yes, ngomba kubiha umwanya kuko uri umugore wanjye. Igihe mu mwanya ntabwo bizongera kukubabaza kuko basi, numva nabiteguye kubwira. Ndicya basi tuvugane tureba. Waretse tukareka. Please baby, I beg you. Ndumva nari muri muti yo kubivuga none. Basi mbabarira. Ndicya tuvugane. Ndumva twanabireka tukaryama kuko ndumva mfite ibitotsi. Shari, kimaze kurambirwa. Nituryama uyu munsi tukabireka, rero ari ubwa mbere n'ubwa nyuma njye nawe tubuze kuri iki kintu. Kandi ndakeka kuzicuza. Ufite guhindukira tukavugana, please. Baby. Reba ukuntu usigaye usa. Nawe ubwawe bigutera isoni. It's sad for me. Basi mbwira. Ndumva ntafite aho kubihera. Kubera iki? Nta kintu na kimwe kidashoboka mu gihe uri kumwe n'uwo ugukunda. Kandi njye nawe dufatanyije twakora buri kimwe. Baby, tell me. It's not easy. Guess what? Ukeneye guhindura ubuzima. Ukagira akazi ugira, ukirengagiza ibi bintu. Ntabwo washobora gukora akazi yawe neza uko nguko. Wirirwa mu biyobyabwenge, nawe ubwawe utabasha kwikontorora. Ariko byibuze nkeneye kumenya impamvu ituma ibintu byose biba. Sintekereza icyo kintu wagize ibanga kugeza aka kanya muri myaka 2 tumaranye.
Baby, tell me. It's noisy. Tell me, babe, please. I beg you. Numva nishinja ibintu byinshi ku mutima. Bimeze gute? Okay, you're the best. Look at me, babe. Ndeba. Ni cyo kibazo. No, still young. Byagenze gute? Look at me, babe. Tell me. Don't cry, babe. Ufite kumbwira kugira ngo ibi byose birangire kandi bikemuke. Tell me. Please. Ikintu ari umutima. Ntabwo twari dufite amafaranga. Gusa byaje kurangira mu marwayi. Biba ngombwa ko ibintu byose tubigurisha ngo tujye kumuvuza. Ariko nyuma yo kumuvuza ayo mafaranga nicyo yari agenewe. Gusa nakomeje kwenjoyinga n'inshuti zanjye. Birangira navujemo. Njye hari amafaranga make yari asigaye. Naje kuyajyana mu Rusimbi. Birangira nayo nyahombye. Numva gupfa kuba barabigizemo. No, ntabwo wabigizemo uruhare. Wari ukiri umwana. Sibyo? Listen. Yego yarapfuye ariko hari ibintu byinshi ufite byo gukora. Numva ko mama yarapfuye ari njye wamwishe. No, ntabwo ari wamwishe. Sibyo? Ndabyishinja cyane. Listen. Ntabwo ari wamwishe. Ni ubuto bwawe bwamwishe. Ariko muri aka kanya abaye umuntu mukuru. Ariko still njye byaturutse. Yes. Aho kugira ngo apfane agahinda. Nyuma bajya bavuga ko wapfuye ababona ibintu biri ku isi. Gusa nyine ntabwo tuzi. Gusa wenda reka tugendere kuri iyo myumvire. Niba dutekereza ko ari byo, bikomeza kumushyira mu gahinda abona ari muri ibi byose ntacyo na kimwe bitaho. Kora cyane kugira ngo byibuza azabona ko hari icyo wagezeho. Kandi nyuma ya cya gihe hari ikindi gihe cyabayeho. Kandi na nyuma y'ibi hari ibindi bihejeje. Ufite gukora cyane. Kandi ubukosora ikosa wakoze. Baby, reka turyame uruhuke sibyo? I love you. Love you too. Okay. Waryame.
Sorry. Iki. Kirimo kureba. Nagase. So. Nasa neza. Tuje cyane. Bano ducyari baka. Yo take iki. Cyangwa n'ibyo nari muri telefone yo take iki. Tell me what you want. Ngafiriti umuceri. So before you go, thank you for everything. Thank you for what? Wowe yegura umugore wanjye. Sibyo. Nta mpamvu yo kuba ngo urashimira kuko buri kimwe cyose ahubwo ni njyewe nagombye kugushimira. Sibyo. Yego. Kuba mufite biranyuze kandi biranshimishije. So nshaka kugira ikibazo cyo kukubura cyangwa cyo kubona uri muri aba. Twaganira numvishije umutima nduhutse. Bijyanye ko bimera ubundi ku bantu bose. Nyine kuba mufite njyewe ubundi nta mpamvu n'imwe nyine yatuma ntakora buri kimwe kubera wowe. So rero ntabwo ari ngombwa gushimira cyane kuba bikenewe mu buzima. Kandi iyo uvuze icyo ukora muraruhuka bikagufasha kuba wanabohotse. Sibyo? Cyarambabaye cyane ku buryo numvaga buri munsi ndi kwishimira. Yego narabikoraga. Baby, look at me. Warabikoraga ariko ntabwo ukiri wa wundi. Noneho ukwiye guhinduka burundu. Burundu nyine. Ukagira imirimo imwe n'imwe ubarizwamo. Ukagira inshingano zimwe na zimwe ubarizwamo. So kugira ngo byose bibe biraturuka mu mutima wawe. Ikikuri mu mutima n'igisohoka byose birakora neza. Ndumva nta kibazo na kimwe kirimo. Nashakaga no kugushimira kuko biba bigoye kubona umuntu ukwitaho akakugira inama izongereye. Ndagukunda cyane, uri umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye. Navuga ko wahinduye ubuzima bwanjye cyane. Byari ingenzi. Sibyo? Byari bikenewe kuko mbaye ntabikoze ntabwo nawe ndi umugabo nyawe. Cyangwa mba mfite umutima wa kimuntu. Sibyo? Wowe igihari byumve neza ufite umuntu ugukunda kandi ukuba hafi ibihe byose. Kandi nzahora ngukunda. Sibyo? Kandi aho nkeka ko nawe narakubabaje byambabarira. Sibyo? Njye kugombye kugusaba imbabazi. Nta mpamvu. Ndagukunda. Sibyo? Ukaba ugenda utegura. Nifuzaga ko bishobotse wajyana muri rehab. Ubundi byakabaye narabikoze ariko ntabwo nakujyana utabishaka. Ntubivuze. Utabikora. Sibyo? Kandi ndagukunda. Ukagenda utegura.